umwanya w'ibisakuzo. Shama. Ibisakuzo ni umukino wo mu magambo, ibibazo n'ibisubizo bihimbaza abakuru n'abato kandi birimo ubuhanga. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ibisakuzo nabyo byagiraga abahimbyi b'inzobere muri byo. Bahoraga bacukumbura ijoro n'umunsi kugira ngo barusheho kunoza no gukungahaza uwo mukino. Nk'uko mubizi, Dembe TV ni ishakiro ry'amakuru atandukanye, ibisigisigi by'umuco, imigenzo n'imiziririzo nyarwanda. Muri aho ariko sakwe sakwe kera ikambere kakirabura inyuma kagatona ibwami. Igitoki sakwe sakwe kirisha amazuru. Umuvuba sakwe sakwe ndaguteruye ndakwesa urahindukira urandeba. Ubunyerere sakwe sakwe gatake ngatature ngashimira ubwiza kameze. Inyenyeri sakwe sakwe ngira imbehe nyinshi ariko nkabura iyo ndiraho. Ibiganza sakwe sakwe ngira inka nyisasira amayina nkayorosa andi. Ururimi sakwe sakwe njye muzindutse wa cyane nasanze umuzimu yicariye ukuguru. Inkware sakwe sakwe nubatse urugo hejuru y'urupfu, ubwato hejuru y'ikiyaga. Sakwe sakwe ruvundukana imbaraga rukavumera rutagira amahembe. Imodoka sakwe sakwe zishobora zitendeje zikuka ziteye hejuru. Abavomi sakwe sakwe mfite abakobwa benshi ariko wapfuye ibisho muri bo yabatanze gusabwa. Inopfu sakwe sakwe njye muzindutse wa cyane hari aho nasanze umuzimu yiyunamiye. Umuheto sakwe sakwe njye muzindutse wa cyane hari aho nasanze umuzimu yikoreye inyuma. Isake ifite ikirokoroko sakwe sakwe ko isona nyoko bameze uruhara inzoga z'ibwami zizikorerwa nande. Igihaza sakwe sakwe yumva uhore. Umusuzi wa so sakwe sakwe nyoko sokomya arahurutura. Akayunguruzo sakwe sakwe nyabugenge n'ubugenge bwayo. Inka gucurika icebe ntimena amata sakwe sakwe nyabugenge n'ubugenge bwayo. Inkoko gucutsa itagira ibere sakwe sakwe nyabugenge n'ubugenge bwayo. Inzoka kugenda itagira amaguru sakwe sakwe nyabugenge n'ubugenge bwayo. Inka kuba umukara igakamwa yera sakwe sakwe karadundaraye akabyindi k'umushumba sakwe sakwe cyasamye kitaryana. Imiryango y'inzu sakwe sakwe mfite inka 12 y'inyota inyishe mfata imwe nkayica umutwe nkayinywa amaraso. Ikaze ya Primus sakwe sakwe ndi mugufi nahina so. Icyanzu sakwe sakwe icwendo ryanjye ribaye kurimba nkukoreyemo. Ukwezi sakwe sakwe ugongo mugari nkekera abana. Uburiri sakwe sakwe njye muzindutse wa cyane nasanze aho umukecuru yunamye umwumba w'insina sakwe sakwe mpagaze mu Rwanda ndeba mu mahanga. Televiziyo sakwe sakwe nagutera inyamaswa ugeresha amaguru 4 mu gitondo, amaguru 2 saa sita, amaguru 3 nimugoroba. Umuntu sakwe sakwe kubisura ushyira urumira. Ibara ry'inka sakwe sakwe nyanga ufarase ku ruburo. Ifundi mu murama sakwe sakwe inka yanyinyikama igaramye. Umuvure sakwe sakwe mfite inka yimira mu ibondo ikabyarira mu rubavu. Ikigori sakwe sakwe nyuze mu rutoki abasirikare baramfata. Ibishokoro sakwe sakwe abana banjye bambaye ibisa by'ibitambaro. Imyambi y'ikibiriti sakwe sakwe mpagaze inyuma nibonamo imbere. Kwireba mu kirahure sakwe sakwe abana banjye bikwije impindu bose. Imirizo y'imbeba sakwe sakwe
cyaba byataraye icyubahiro cy'umucuzi sako sakwe mama shenge umwana w'uruhinja sako sakwe ibuguti impyisi ibugutira umupfu sako sakwe ibuguti ihene ibugutumira amatovu sako sakwe ndagiye kumanga Imana nibishaka nzacyura umugore utwite sako sakwe nagutera urupfu duseka kwanduza sida sako sakwe igira hino nshuti ikiringiti sako sakwe kwigerezaho yikora ibyo atazi umubare umusatsi ku mutwe sako sakwe kati parara kati pa ifaranga ku meza sako sakwe zagarika amahembe ntiwamenya izo nyuko yakowe imigara y'iminyinya sako sakwe zagarika amahembe ntiwamenya izo nyuko yakowe ibiti by'ikawa sako sakwe narazindutse mbona inzira y'umukara kaburimbo sako sakwe cyasayo kitaryana imiryango y'inzu sako sakwe ko tuvukana ku muntu umwe n'iduse umuzungu n'umwirabura sako sakwe ujya kurasa inkuba arabandarara kwatsa mu ziko sako sakwe nabonye umugenzi uraragenda umugezi sako sakwe mfite inkwi zanjye zumye ariko ndazicana ntizake amahembe y'inka sako sakwe ayi umukobwa ubonye iwawe uhashye sako sakwe nteye igiti gikwira isi yose ijambo rya perezida sako sakwe tabara sogokuru bamutaye ku munigo igikatsi sako sakwe nyuze munsi y'urugo bamfunda ibirozi ibiboga byagaze sako sakwe nyiramikuku arakukuza mu mikuku ya shyorongi igihe iri mu ruhara sako sakwe nyiramakarazi imana y'ikaragwe aragiriye mu ishyamba ikirunguriro sako sakwe mpagaze ku ruriza nyari buriza ntibahinzi nimuhingure icyumweru sako sakwe kambaye impunya katazi iyo zavuye uruhinja sako sakwe nzamutse umusozi ndizihirwa umugore ujya iwabo turabashimira iyicaro ni iyacu iyicaro ni iyanyu ngaho nimuhe bagenzi banyu bino biganiro kandi mwibuke gukora subscribe murakoze mugire umunsi mwiza